ndakwemereye ko nazongera ariko ngiye ndu umwe mu bantu bagwaye indenge kandi ikomeye cyane igera kuri stage aho mba umusazi bakujyana mu bitaro by'abasazi. Yes, ndafite nibyo bipapuro nimbibona ndabikohereza ugereka abantu. Ndibuka ifoto ya mbere namwoherereye arambye ngo ndakeneye kubona amabere yawe. Ndamurungikira akambwira ngo nkeneye kuguhamagara per video. It's okay, niko ready, niko tayari. Ukakaguhamagara per video ndi mu rugo akambona ukiyambura akabona ubwambure bwawe akambona aho rero no hantu njya ngirira ubwoba bwonyine nkabwira ngo niba Imana izambabarira ntabyo nzi ku Imana izambabarira kuko narabikora narangiza kubikora nkagenda nkaririmba ibyo yakoze ni yakoze biriya inza kora nibindi ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane. Amen. Nkagenda ngafata microphone ngafasha imitima y'abantu benshi ariko njyewe ubwanjye ntabwo ndi gufashwa ahubwo twatinda no mu materaniro kuko abantu bahari urazi imyanya yabo twatinda no mu materaniro nkavuga ati uyu munsi ntahakare mfite rendez-vous saa munani nkatahakare nkava mu rusengero ngatahakare nkagenda numvaga ko binjyoheye bya nukuri pe byarangyoheye kandi n'abantu bari kunkurikirana babikora barabizi abari ubuzima buryoshe amafaranga utavunikiye kandi umuntu uha neza akubwira ngo nyohereza neza nta bibazo nawe niyo umubwiye ati nyohereza utwo dufaranga akohereza nta kibazo nta ngorane nta n'ubwo ujya umusaba wenyine ujya ubona kurungiki nkahita mbarandungike nk'idolari ibihumbi bibiri ariko ayo yose wufu abagore bubatse ingo urabibona akisa abikoraga ari umudamu ari umudamu wubatse nta mumaro byigeze bimarira uretse ko byanesheje agaciro bituma n'urugo rwanjye ataho tugera twama dushwana n'umugabo umugabo yaje kubimenya ndibuka ngiye kubyara nahatswe kwica umwana wanjye guyasira. Yes, hageze hantu ndabwira umuganga basi untera urushinge ngo gupfa. Ikaze kuri Hirwa ndi Clarisse nk'ibisanzwe amahoro y'Imana n'abane namwe ndabasuhuje ndabaramukije ahantu hose muri hatandukanye ku mpande z'isi dutuye ndabahobeye cyane muragumye yemwe twebwe Imana iracyaturinze hano muri Kenya Nairobi turashima Imana. Yes, so uyu munsi rero ntabwo ndi njyenyine mu kiganiro cyangwa se nahirwa nabazaniye umutumirwa abantu bo mu Burundi bankunda buri gihe ndabona message zanyu nkaziraba nkumva umutima wanjye uranezerewe. Yego, nkumva umutima wanjye uranezerewe. So guys, abarundi ndabakunda cyane ndabakunda cyane niyo mpamvu rero uyu munsi nirukanse nkabashakira umwigeme. umwigeme cyangwa se umufasoni w'iwacu mu Burundi buhunde burundeze by the way. Kandi koko mukoresha igifaransa burundeze. So niyo mpamvu nabirukanye nkabashakira umwigeme umupfasoni ngo aze atuganirize agiye kuduha ku buhamya bwiwe ku rugendo rwe rw'ubuzima kugeza uyu munsi. Ndizera ko ari ibintu biri bubafashe mva ngenziho dukeya ariko mva mbabwire I know ko muri buryoherwe. Reka nguhe ikaze kwa Hirwa ndi Clarisse. Merci beaucoup Hirwa and Clarisse. Ndanezerewe kuba muri kino kiganiro. Ha, mbere yuko rero dutangira ikiganiro cyacu ndagira ngo wibwire
abantu bakurikiye Edwandi Clarisse ubibwire urinde uri muntu ki none numara kubibwira uratudushiraho isengesho ubundi dukomeze n'ikiganiro cyacu yego ndabaramukije abantu mwese muri mukurikirana Clarisse and Higwa TV amazina yanjye nitwa Akisa Igirubuntu ariko benshi bakunda kunyita Akisa Neema ndi umurundikazi ava mu gihugu cy'u Burundi intara ntashimye kuvuga na province ntashimye kuvuga ariko nakuriye I Bujumbura ndi umukobwa akunda Yesu nubwo bishika tukisanga mu ntege nke ariko ndakunda Imana ndubatse mfise umugabo n'umwana umwe ego nibaza ko mu ncamake ari ibyo uri n'umuririmbyi kandi n'umuririmbyi ego nkorera Imana mu buryo bwo kuririmba yes Akisa nuwo nguwo njye nkunda gukoresha Akisa cyane Akisa nuwo nguwo numuririmbyi ukomeye cyane avuga ubutumwa mu buryo bwo kuririmba araza kuturirimbiraho gatoya ariko mbere ko tutangira ikiganiro cyacu ndagira ngo ubanze udusengere usabire iki kiganiro umugisha let's pray Father in the name of Jesus turagushimiye kuko uri Imana igira neza turakubashe tuguha icyubahiro ku bwa kino kiganiro ntabwo ari bisanzwe kubera ko mwami kitaranaba ijambo rawe ravuga ngo mutaranabaho narinda bazi tutaraba no mu ndaza ba mama wa rututsi kino kiganiro ari kigiye kuno munsi mwami tuzoba twicaye hano kugira ngo dufashe imitima ya benshi kugira ngo tubwire benshi ubutumwa bwiza kugira ngo dushingire intahe benshi mwami imitima yabo ibashe kubohoka turaguhamagaye muri kino kiganiro udushoboze akanwa kacu ntigashobora kuvuga ariko dushoboze kuvuga ibiha umumaro imitima ya benshi abatarakizwa bakizwe abumva ino ntahe babashe guhinduka tuze tubone komantari tuze tubone benshi bakiraga kida ku bwa kino kiganiro ubane natwe ubane mwami n'umuhost utugirire neza ushishikare kubana natwe kugera ku musozi wa kino kiganiro mu izina rya Yesu Kristo dusenga tubyizeye amen Amen. Akisa ndagushimiye cyane. Nabazaniye rero umurundi. Impamvu navuze ngo nkunda abarundi cyane. Mfite umwana w'umurundi kazi. Mfite umwana w'umurundi kazi nkunda cyane. Ni umwana Imana yampaye. Ni umwana wanjye rwose rwose rwose. Imana yampaye ari mu gihugu cya Amerika. Rekana namusuhuze. Yitwa Sherine yo rukundo. Niyo mpamvu natangije nyine kare akantu. N'umukobwa wanjye ndagusuhuje nabona ko noneho nakuzaniye umuntu nyine wo mu rugo rero Akisa ndagira ngo utuganize wavukiye mu Burundi wavukiye mu Burundi mu muryango w'abana bangahe mvuka mu muryango w'abana indwi barindwi yes ukaba wa kangahe ndi umwana wa karindwi uri bucura yego mu kirundi rero mvuga bucura umuhererezi natwe iwacu ni umuhererezi iyo tuvugana bucura okay noneho ndagira ngo utuganirize ku rugendo rwawe rw'ubuzima ubuhamya bwawe ku buzima wanyuzemo kuva mu Burundi uri umwana mutoya kugeza aya masaha umwanya ni uwawe ego murakoze cyane hama ndashimira Imana inshoboze kugira ngo nshobore kuvuga kubera ko nibiba byoroshe gusubira muri kahise kubera ko kahise karababaza kandi ariko kadufasha kugera imbere so rero novuga yuko kino kiganiro umuntu wese ari bugikurikirane kandi nuntegera ndigira yuko hariho ibyo uja gukuramo biri bufasha umutima wawe cyangwa biri bufashe mugenzi wawe so urugendo rwanje nkiri muto navutse muri famiye ikijijwe y'abapastori muri Eglise Pentecote dukura muri Eglise Pentecote twebwe ntitwasuka imishatsi nta kintu na kimwe meme n'utu twose nisize nagiye kutumenya maze
gukura nkabona ko mukobwa kumbure bikwiye yuko asa neza ya sorero mu nyuma kuko twabaruguru tuja kuba mu Gisagara mu Ibujumbura ndiga amashuri ngo kubaruguru ku nko ku banyarwanda tabyumva ni kuba mu caro mu caro yes twa navukiye mu caro ariko nyene icaro hari icaro sanga ki ari icaro nyene kibisi mu nyuma nza kuja mu Gisagara cha Bujumbura n'abavyeyi mama wanje papa wacu aguma mu caro urabizi nyene umwana abana na mama ntaba afise ntabase nta ndabivuge gute mu kirundi na responsabilité abafise za papa wiwe hari ukuntu witwara uri kumwe na mama hari n'uburyo witwara uri kumwe na papa na mama surtout nk'abana b'abakobwa usanga kenshi dusuzugura ba mama ugasanga hari ukuntu udashobora gutinya mama wawe nubwo yo kugira ikintu kandi ari amakosa ariko ukabona ni mama yabimbye ntacho bitwaye so maze kuja kwiga Bujumbura narize maze kwiga ndava rero muri Eglise ya Pentecote nja muri Eglise mama yari yaragiyemo so rero iyo twakora buri kimwe cyose wenda gusuka kwambara ipantaro ibintu nk'ibyo mu nyuma nkomeza amashuri yanje ariko mu rugendo rwo kuba nari ku ishuri ndi umukobwa ndibuka ikintu kimwe cyambaye ko ndi umwana w'umukobwa ntigera nibagira mu buzima bwanjye nari mu mwaka w'umunani muri secondaire kuri Eglise nari ndi ko twasengana n'abandi bana hari imisore myinshi itandukanye nari ko ndakura rero ndi ko ndaje muri adolescence sinzi uko bakivuga mu bwangavu yes mu bwangavu so hari umuhungu kuri Eglise yari umunyamurenge ahari ndamusuje ubu bari muri Australia wenda nabibona arabiza radi histoire birashika ndamukunda umva bwari ubwo bwangavu nyene warufite imyaka ingahe I think nilikuwa na 13 years myaka 13 14 ndamupe ninde namukunze kandi ndabimubwira ko twari dusengana yari umubatera kandi nanjye nari umuririmbyi byasaba ko njya ngenda kumubwira nko tugiye kuririmba nkamubwira indirimbo tugomba kuririmba ariko nkamukunda cyane nyuma yo kumukunda ariko we ntiyankunda so akambesha kuko nari nyoboye korale y'abana agakunda abana nyoboye ariko njye wakanyanga so babana nyowe twese turabana babana nyowe bakambwira ngo batere twamwita umubatere kambwira ngo batere ari kudushaka ari kutubwira akudutereta njye bikambabaza ukunda atari kugutereta kawe kandi umukunda kandi mukunda akajya gutereta ubwana nyoboye muri korage we ahageze igihe ntangura kugira kugwara indwara y'urukundo so bituma ukuntu namwitaho nkamwereka ko ndamukunda ariko we ntankunde akambabaza akambesha kuri Eglise abantu bose barabimenya yuko ndamukunda abantu pe barabimenya yuko ngwaye urukundo kubera uriya muhungu ariko bwari ubwangavu nyene sinashobora kwisobanukirwa igikomere cyagiye kumbabaza icyo nico gikomere nagize muri adolescence yanjye mu bwangavu bwanjye narakunze ariko sinagira amahirwe yo gukundwa ngakora ibishoboka byose ngitanga ntamwereka ko ndamukunda kandi atabyo kuvuga nta bad manners zari zirimo kubera ko twari tukiri bato ariko kwa kuntu ko kumva ngo ndakunda uriya muntu nawe ngo wigize ubimubwira biteye ubwoba yes narabimwishuka nkabimubwira nkambwira duhura ahantu kandi gani wabo bari bazi yuko mukunda umuhungu yigiza kubwira ati ndanye ndagukunda se wenda ngo akubeshe yarambesha yarambesha kubera ko amaranga mutima aramufata akabona ukuntu ndi kurira akabona ukuntu byanze ko ntaha mu rugo we yari mukuru kuri wowe oya imagine twarangana yari umwana nkanje ariko nkagakunda nyene numvaga ko nkakunda nyine yakarakanya murenge keza gasobanutse numva ko mukunda so rero iyo niyo deception aho byose inangiye kubaha yatangiriye nagize igikomere nkiri muto nkunda umuntu ntiyankunda akambesha
kandi gukunda umuntu agahindukira akajya gukunda abana uyoboye muri korale so byari bibabaje ku buryo numva yuko nashobora kubyakira nyuma najya kugira ikibazo ntangura kumera nk'umusazi mu mutwe kubera ko ukuntu najya kumubwira indirimbo ngahita amubwira ati bate wibuke ko ngukunda ayi turi muri church imagine yes nkambwira ngo wibuke ko ngukunda ayiwe agata nyagata nyishura nabi akanyishura nabi so hari ukuntu ya traumatize umutima akanya nyishura nabi nyene ukuntu so bituma nkura mfite igikomere cyo kumva yuko sinkundwa nta rukundo ruhari so harageze igihe famiye biranga babona yuko ngomba kugenda hanze narabaye nk'umusazi mu rugo hospitali zose zibujumbura hari n'abadakitari ngira bari kunkurikirana abanje ini ushudambayo yakwiye uburundi buzima eh yes urwaye urukundo ngwaye urukundo na pasteri icyo gihe itorero ryacu ryagirwa ryayoborwa n'umpasteri w'umunyarwanda yitwa Pastor Jean-Pierre tamusuhura hari mu Rwanda niwe yaratuyoboye nawe yaramaze kubimenya famiye byaranze bikajya bigera nkagwara bakanwara ku bitaro bikomakomeye ariko bikaba nise warwaraga gute so I think ni pressure venye nilikuwa namwambia ko ndamukunda akanyishura nabi bigatuma njya hano nkarira nyicuritsira nkigunga so byamviriyemo rero kugira pressure nkaduka nkatangura kuboroga sinzi ko babyita mu Kinyarwanda kuvuza induru kuvuza induru kuboroga nabyo turabikoresha umwe ngo nasara nkuvume ngo nyine hari ikintu mindutse mu mubiri ariko namubona bigahita bishira ayiwe yes ndamubona bigahita bishira kandi niyo yambwira gusa ati kisahumura ndagukunda byahita bishira ariko nagera muri agahita nyandikira message nge ntabwo nakundana n'umukobwa nkawe kwari kugira ngo nyene tuvane ayiwe rero iyo deception yatumye nisanga mu buzima bw'umubabaro ndakura maze kuva muri adolescence ndibuka ko pasteur wanjye aransengeye kugira ngo nkire kuko bari bamaze kunyandikira na visa barayishakiye byaranse kuri ku bitaro by'abasazi b'i Burundi ko harageze igenda reka n'ishuri bakugenda no ku bitaro by'abasazi ndabayo ayiwewe yes iyo ngwara I think nikikumbuka ntakwambia irafise n'izina ryayo indege kuri indege ni amuvu kurwara nyina amuvu ariko rero uko nyine bavuze indenge natwe hari izina ryayo bakavuga ngo yagwaye intu nuko nagibuka neza ariko n'ubugwayi bukomeye then bitarakubaho ugira ngo umuntu ari kwigirisha se wundi uri abari mu biki true yes ariko ngiye ndumwe mu bantu bagwaye indenge kandi ikomeye cyane igera kuri stage aho mba umusazi bakujyana mu bitaro by'abasazi yes ndafite nibyo bipapuro nimbibona ndabikohereza ugereka abantu narabibitse ni historia yangu so munyuma baransengera kugira ngo ibitaro byari byaranze ariko haza kwereka umukozi w'Imana aransengera akisura cara umukobwa mwiza mama yaragwaye intimba famiye yarandetse abantu baramvuyeho so nta nagaciro ngifite ku rusengero rero kubera iki babona tuno mwana bino bintu ntabwo bishoboka so ngiye nihuse naragiye barasengera ndatura mbona gukira ariko madaktari zilikuwa yani walikuwa wameshindwa kabisa mbona gukira nyuma ndumva ko nta mudu ngifite wo gusubira mu bintu by'urukundo abahungu bamvamo mbonye umuhungu nkabona ko ni same true na yule mwingine kandi nari umukobwa mwiza wenda atari ubu ngubu nari umukobwa mwiza thank you nari umukobwa mwiza uri gukura ufite igihagararo cyiza ubona ko nyene umuntu wari we wese yanyifuza mu nyuma nza guhura rero n'uyu mugabo turi kumwe mwahuriye mu Burundi twahuriye mu Burundi twari dufite ibintu by'amashuri byo kuririmba kuko ndumuririndi duhurira ahantu mu giterane ariko ngewe reka nigarukeho ngira ikibazo cyo gukunda n'umugabo turi kumwe ninge muntu wa mbere natangiye kumukunda so ngira uwo mutima then mba numva ko iyo nkunze umuntu ndamukunda nkabigaragaza nta bintu byo kuvuga ngo ndacariye ngira icyo kibazo cyo gukunda umuntu kandi nkahita mbimugaragariza nkabimubwira I think that why nimenda nikipatana na izo breakups niyo mpamvu nagiye mbura n'ibyo bikomere kubera iki
ngira umutima wo gukunda uri hafi bigatuma umuntu ashobora kunsuzugura akamfata uko ashaka. So kubera ko icyo gikomere nari nagize bituma ntangura kuja mu bintu byo kuririmba cyane, ntihebera Imana cyane, numva ko ntazanashaka kubera ko wa muhungu yanyanze. Numva ko nta wundi muntu byashika ngakunda ari uwo nguwo gusa. Ariko nyuma nagiye ndihangana nza guhura n'uyu mugabo wanjye. Tumaze guhura twahuriye ahantu kuri Eglise, nge ndaririmba barafashwa ko hare yabo. Nawe hageze ko aririmba yari worship leader w'iyo choir, yewe numva ndafashijwe, ndafashwa apana bijya by'urukundo, ndafashwa nyene uko nari kuririmba, numva ndamukunze byonyine, ndavuga ati Imana basi wampeza gijuriya ukanyomora ibikomere. Kubera ko navuga ngo umumizisiye yaranyanze, uriya mubatere yaranyanze, none se Imana wahanyihere basubiriya umuririmbyi, nanjye ko ndi umuririmbyi wenda bizavamo. Ariko nyine Imana yari ifite ukubi, umva ngo muri njyewe natanguye kumva mukunze. Basoje kuririmba turasoza event, venye tu walitoka inje nikamfuata, ambwira wow waririmbye neza, Imana iguhe umugisha. Nawe arambwira ngo wow nanjye nakunze uburyo waramishije. Ambwira it's okay, ndambwira rero uzaze kudusura ku kigo cyacu cy'ishure udufashe mu byo kuririmba. Arankundira araza ku kigo cyacu cy'ishure. So mu nyuma nyene uko twaguma tuganira ariko mfite igikomere ngendana mu mutima cyanze gukira curiya mu bateri. So icyo gikomere ndakigumana sinongeye mu bateri wabaje umutima w'abandi cyane cyane, sinongeye kujya mu rukundo n'uwundi muntu. Nigumira muri ibyo byo kuririmba kuririmba, ariko nkagira generation yanjye bakajya bambwira se akisa wewe wabaye gute, uragakobwa keza ufite amatime meza, icyo gihe nyine nari nsobanutse. Kubera iki bakajya banyereka tugende mu bubare tugende muri ibi, bakagerageza kumba hafi kuko n'ikigo nari ndiho naragwaraga iyo ngwara ikamfata ndi ku kigo ndi ku ishure, bagatelefona famiye muze mutore umwana wanjye yongeye kugwara. So bari babizi n'abagenzi banjye, so rero bakagerageza kubinkuramwo bakanshakira abandi ba boyfriend ariko biranga. So nyuma tujya guhura n'uno mugabo ariwe yatumye ngira hi ushuda sasa natako apea. Then tumaze guhura nawe ndibuka ijambo rya mbere yambwiye, twari tuvuye nyene mu kigo cy'ishuri wacu, arambaza iwanyu uri umwana wa kangahe, ndambwira ngo ndi umuhererezi ndi bucura. Acambwira ngo nanjye ndi imfura. Ambwiye uko mpita mubwira ijambo rimwe ndamubwira uri imfura, nanjye ndi bucura, urumva ko byakwinjiranamo. Njye nuko nari nimereye tu, umva nari mfite ikibazo cy'igikomere nagendanye, ariko nganumva nyine naramwishimiye uwo mutipe kuko yari amaze iminsi nyine aza ku ishure, nkareba udukobwa nyine tundi turirimbana turi kumutereta turi kugira iki, ariko njye ntabwo byari bindi nko kubera ko nari mfite ibikomere byanjye. Ariko maze kumbwira ngo ni imfura nanjye ndi bucura, mpita namwe se numva ko urumva ninjye namuterese, wese numva uri bucura ndi bucura nawe uri imfura, cyakwinjiranamo waretse tukibera inshuti. Ambwira it's okay, bihereraho arataha nanjye ndataha, utumesaje tugihe nta ma WhatsApp, twari utumesaje kuri telefone, bite umeze neza. Nyuma ngenda ndabwira mama, ndamubwira ngo so ndi wa muntu ntajya mpisha ibintu, ndabwira mama mayi nge nabonye umusore ni umuririmbyi ariko hari ukuntu ndi kugenda mwiyumvamo. Mama arambwira ati akisaho ibyo bintu utangiye urazi ko utarakira, uragomba twongere dusubire mu bitaro bya Bujumbura n'amafaranga twakonsome. Ndabwira ati ma oya uyu nguyu we one ndabona ari umukene kuko ahantu agace kabo bavamo ni karasu nyeneka kuna venye nko kubavuga wenda karasuzuguritse. So mbese mu Burundi haba hari uduce tubamo abantu baciriritse n'abantu babakira. So karasuzuguritse, ndambwira mama uyu mutipe ndano mengo kubera ukuntu asuzuguritse yambaraga, reka nkubwire twamenyanye n'umugabo wanjye yambara urukweto rumwe tukari ukwezi kugashira amezi abiri ari gwa rukweto. No mu bintu byatumye mukunda nuko nabona umengo na n'umuntu nyene utiyemera aciye bugufi, nawe ga yihebeye Imana kubera ko nyene n'umukene yihebeye Imana.
arabantu bihebera imana kubera ubuzima barimo kubera ubukene yes akaba naho kuko akenye ariko yazakira akayibagirwa yeah bibaho yes bibaho so numva ngize kumukunda muri njye we ndabibwira mama wanje ndabwira mama waretse tukazamutumira umunsi umwe akaza mu rugo kudusura mama arambye ati oya urazi nyine ibintu by'ababyeyi ndabwira ati mama oya waretse akazaza kudusura wenduka namubona ntambwe none gakwera umuhungu yari akenye wabo yumvise aha nari buje kujya lunchtime haezi kata yewe naramubwiye ndambwiye ngo tufite kukwakira mu rugo uzaza udusura ambwiye ati token takuja labda hata yeye kuna vile yari atangiye kunyiyumva ariko nabimbwire wenda yarari bakavuga ati n'umwana iwabo kumengo nabakire njye yanyemera wandehe rero ikintu cyanunguye mama umbwiye ko ari buze kudusura alijia ndavizuri mama arambwiye ngo uyu munsi uve ku ishure kare usabe n'uruhusha ubabwire kugwaye mama nteka imitwe uvuge kugwaye utaheka I don't know sindi wenda n'Imana ariko iramukorera utaheka retora amafaranga uce kuri busheri uzana utuntu tumwakire kuko na presence nk'umukozi w'Imana n'umukozi w'Imana uvuze kudusura n'umusore ariko n'umukozi w'Imana ayoboye ibigo by'amashuri mu bijyanye no kuririmba hambwiye ati sawa ndataha mu rugo turateka ukagira ngo nabakwe dutegereje turateka araza akikingira gusa umuryango guca mu nzu mama wanjye mbona arahagurutse aramugumbira bamara nk'iminota itanu ataramurekura aramugumbira mama wanjye n'umusenzi atangura gusenda mama wavangiwe arasenga mama arasenga aramufata sinzi wenda ko ari Imana ari kuramukorera ahita ambwira ngo kisa ubonye umugabo nahise mukemera ndambwira ati ma kwa jina la Yesu ndambwira njye mfite ibikomere ariko uyu mugabo ntabwo yari azi ibikomere mfite ntabwo nari bwabimubwire araza mu rugo turamwakira so mama tubaha kuko urumva ko nabana na mama aratuganiriza ariko uburyo mama ari kutuganirizamo ukabona ko afite izindi ntego ziwe so mu nyuma arataha amaze gutaha tugenda rero tumenyana after umugabo wanjye arazino muri Kenya gushaka kubera ko kwa kuntu yari akenye byageze igihe areka ishuri niwe ari imfura iwabo biba ngombwa ko aza gushakira famiye ye ndambwira ati ok genda ndibuka ko ningena namuhereke rero ikindi kintu cyabaye entreta iwacu ntibamushaka ariko mama wanjye niwe muntu ya niyendo alikuwa anatushikilia mama wanyu ni warubashyigikiye niwe warudushyigikiye wenyine abandi bo mu muryango batamushaka bose nta n'umwe ari umushaka kuko banyerekaga ko nshaka kuzashakwa n'abantu bakomeye kuko famiye yanjye n'abantu bari mu butegetsi banyereka ugomba kuzashakwa na kana kandi abagabo bakuru ubona ko banduta ariko mama akama dusengera Imana imuhe umugisha ahari hose mama akomeje adusengera nyuma rero aza gushaka ubuzima hano muri Kenya tuguma en contact njyewe hari ukuntu abantu banyihenda ko bitewe n'ukungene nari nteye n'ubwiza nari mfite abantu bakambona ko ndi umusambanyi sinzi umusambanyi mu kinyarwanda ko ari uko then kuna venye hari ukuntu abantu bashobora kukureba bakabona ati akisa nubwo ari umuririmbyi ariko uriya mukobwa n'umusambanyi cyangwa n'umusuma so njye rero hari ukuntu abantu banyihenda ko bakabona kumwe ngo ntago nkijijwe ndacafite ubuntu bw'ubwana ndafite utuntu tw'utunyanganyanga ndi umusambanyi pe icyo kintu nakuze nkiziho bakivuga bakabona ko ntwara abagabo b'abandi muri church niwe atwara abagabo hari ukuntu naririmba nyabagabo bagaheza gigo bakaza wanani bless kwa madabau sa wanaona ni kama ngendana n'abagabo b'abantu kandi icyo gihe nari muto cyane ariko kubera imiterere nari mfite bigatuma ngira ishusho satani yari yaranyambitse ishusho y'ubusambanyi ntagira no mu bintu byankomeretsa cyane cyari icyo kintu watu wananifikiriya ndi umusambanyi ariko kubera nari mfite ibikomere byanjye numva ngo nta wundi muhungu mu buzima nzabona yandutira kariya gahungu icyo gihe kari agahungu nyine kari akana akabateri so hari igihe umunsi nsara nyine kari agahungu mubu mujya muvugana ubu ntabwo tuvugana ariko twarigeze kuba tuvugana nyine ndi mu rushako ariko mbona umengo bizazana ikibazo mu rugo rwanjye bita mukatira ariko hari ukuntu nyine umuntu
hari ukuntu nawe yabonye byarahindutse ashaka guhindura rero asanga byararangiye Yesu yaranyomoye ibikomeje ntabwo nasu kandi akanyereka ndi muri Amerika nje nagukunza ukiri mu Burundi nta n'ikintu kandi urebe nabo gabara bakene kurutana uyo mugabo wanje kuko bari muri processes za UN bakaje bagenda imugi ahantu ruguru ari impunzi mu makambi ariko mwumva da njyewe nakunda ubuhungu bukenye nabagabo ari ku uyu munsi ariko ganarasaba n'Imana nkabwira Imana uzamo umugabo w'imfubyi w'imfubyi kuko numva yuko hari impuwe nakuranye zo kumva kumengo ndose umugabo akenye ndose umugabo w'imfubyi hari ukuntu namufata ariko yewe ukuntu nabipanga ko nzabafata nkaronka deception imwe nabasha gutekereza umugabo wanjye rero nyuma ari no muri Kenya tukacommunicating tukavugana usi nisaliti ntakuoa kanabwo umunga zaniwa kwete ha cyangwa ari kumbesha umva ko nta kizere mufite kandi nari mfite amakuru atari meza amaze kugera ino kubera bwa buzima bw'ubukene yahuye n'abagore b'abanyagihugu baramuhindura atangura rero atakaza icyo yaraje kwa kundi ari umukozi w'Imana bimuheraho atangura rero kugira ngo ubuzima bwiwe buhagarare biba ngombwa ko atangura kujya mu zindi ngeso zitari nziza nkaronka amakuru umusheri wawe ntiyari bwabo umugabo umufiance wawe yararongoye afite abagore abana kandi byukuri nawe akabimishuka akabimbwira akambwiza ukuri akisa ntabwo ndi kubikora kubera ko ngwanga ariko ni life ndi kubiterwa n'ubuzima urabizi ndi fast born wacu nta mafaranga nta kiso mu gihe mbonye umukobwa ya mifaranga nkafasha umuzima inabidi birababaje kumva umuntu ukunda njyewe ino ndizigama let me tell you narizigamye ku buryo njyewe nta n'undi muhungu nigeze njyamana nawe narifashe kandi muri uko kwifata ariko abantu banzi nk'umusambanyi uteye ubwoba ujya utwara abagabo kariya kana kagira igikundiro kajyaga dutwara abagabo ariko njye hano ndifashe mfite igikomere ariko mfite undi muntu ndi kugerageza kugira nzabane nawe ariko nawe ahari ari gukora bya bindi njyewe banyitirira niwe ari muri ubwo busambanyi niwe ari muri yani tabia zingine siezi eleza hata hapa kwa TV. Zile zenye unasikia kabisa ni bintu umva ntashobora gusupporta. Ariko Imana yarampaye kubana nabo bantu. Imana yarampaye capacity yo kwakira ubwo buzima yo kubyakira. Ndibuka narigeze kuva mu Burundi. Kubera ukuntu nakunda umuhungu. Mbesha abiwacu kuko nari mfite family mu Buganda ndababesha ko ngiye kwa uncle muri vacances ariko mfise purpose yo kugera muri Kenya kuza kureba uno muhungu waramukundaga naramukunda cyane numva makuru ramberi ukuno kankati sibyo ahandi nkabibona kanabimbwira nkabona ya postinze abandi bakobwa kambwira wihangane kuba namupostinze suko ngwanga ariko no kugira ngo ampa amafaranga ambira wayo uri kunkorera ibyo basi wagarutse tugashakira ubuzima hano njyewe najya niba amafaranga iwacu nkamushira ariko ibyo byose ntagaciro abiha kugeraze muri Kenya ninge nashatse tike kugeraze gushaka ubuzima ko muri Kenya yes wow nyuma mbesha famiye ko nje mu Buganda ngeze mu Buganda ambira ango njyewe naratesetse kubera urukundo namubyije ukuri urabizi ko mfite igikomere cy'urukundo ubu ngubu nabo musazi mukanambo nanagiye kubikiziga mu ibaraba ubwo rero unyemerere nje muri gira family ko ndi hani wabo nahandi hantu ndi ariko wowe uzi ko ngiye he muri Kenya nshaka adresse zose za hantu umugabo wanjye aratuye mvugana n'umutipe bari babana arambiye ngo kisa kwa kuri umukobwa wihangana nzagushakira kugera nzagufasha kugera ugeze muri Kenya anko arabinyemerera kuko yarazi ko nata narambye utabinyemereye ejo ntabwo uzansanga muri iyo nonzo ndagenda nite mu muhanda mfe kuko numva bindemereye ndaza muri Kenya mbega urukundo ngeze muri Kenya mbega urukundo umugabo ntabwo yarazi ko najya muri Kenya nje nkira ku muryango mpurirana n'abana b'abakobwa babiri ahantu bari batuye uretse gato babiri kandi umwe yari akamuga nawe ahita amumenya nareba kino kiganiro azamumenya umwe yari akamuga
ubundi nyine ari umukobwa muzima bavuye mu nzu iwe umutipe twari kumwe abo umugenzi arambira ngo kisa ibyo uri bubonesha amaso ubyihanganire ariko wewe ukore icyakuzanye so abakobwa ndabasuhuza ari ukuntu njyewe ngira umutima wagutse nta big deal na mabifu n'abantu barasohoka natwe duhita twinjira mu nzu ninjye mu nzu nsanga ibintu biri bizarre kandi umugabo wanjye ntabwo ari muri iyo nzu umva abakobwa bari baje kumushakira ibiryo urumva barazanye bakamushakira ibiryo bakagenda nyuma umugabo yaraje acamva mu rugo njye ndano kuri station ndamuhamagara ngo yatirambe ndi hano muri Kenya akisa uri muri Kenya gukora nka naje kukureba kwaje kundeba nindagwaye address ndambye naje kukureba why ndambye ati urukundo n'ubwo gwankuye Burundi naje kukureba narumvise ibyo urimo ariko binanira kubyihanga naje ubimbwira amaso kuyandi umbwire uracyankunda cyangwa ntabwo ukinkunda subira inyuma ngende nicare mu rugo nuze nishwite ike ryanjye nta nubwo azi yukoraje muri Kenya ndahagera twarabanye muri iyo nzu I think ata familia yangu I'm sorry mkisikia hivi narabikoze nyene kwa CJ murabizi ko nasaje ku rukundo narabikoze famiye gushuka n'isa ntibabizi I think ni apa ndo ataskiza anko wanjye ni wayarabizi wenyine ariko bigeze kugera amakenga kuko baramubwira abahe tuvugane akamubwira ngo ari mu kazi barakeka ko no banaje muri Kenya ariko turabihisha turicara n'umuhungu ndambwira arambere cyukurura nkunda nse niba nkunda kutambyiza ukuri ureke kugendera muri zingeso zitari nziza yarambwira ijambo rimwe arambwira ngo akisa ndagukunda ariko ntabwo nareko ibyo ndimwo kubera ko biri kumpa ubuzima ndambwira biri kuguha ubuzima njye uyu munsi uri kumpemukira ariko ari ukuvuga ngo biri kuguha ubuzima ndiyumvira mubwire basi nshikire tubane ibiki biranga nyuma turaganira nza gusubira mu rugo ndataha ariko kandi umukobwa gababana yari ameze nk'umugore we rero yari umukobwa mukuru mvino mubonye yani nikaho na ukweli kabisa nyuma ndataha nsubira mu waramu igiza uwo mukobwa igiza akabasanga mu nkomwe iyo nzu mwari ntabwo yaje dusanga akandi umugabo wanjye niwe yagenda mu nzi we nubwo ngo umugabo wanjye aragenda mu rugi we akamara nk'ukwezi arimo muri iyo nzu ye babanye yaramufasha buri kimwe cyose so munyuma ndabyihanganira hagera igihe ibyo bibazo byose ngenda ndabyihanganira ngera kuri etape kuvuga ngo reka tubane tumaze kubana mwabanye gute yaje mu Burundi mukora mariage yes yaraje mu Burundi dukora mariage turandikwa eta civile buri umurenge buri kimwe cyose ariko tubikora ari ibintu nyene ubona ko ari ibintu byo gufundikanya njyewe ndi kwihuta kwera ko famiye batashaka ko nshaka nawe ubona ko ataraba shua yo kurongora kuko arafite ibintu akirimo byari bigoye kugira ngo ahita birekura anshake ntabwo yari bwipange neza ariko njye nkamwereka tugomba kubana kugira ngo nanjye mbone amahoro mbone amahoro so biba ngombwa ko dukoranye neza yari nziza ariko ukabona yuko umuhungu ntari hako tayari ariko uko twabigenje kose turabikora nyuma tuza kuba muri Kenya tumaze kuba muri Kenya let me tell you guys aha rero niho ubwo mwamaze gukora ubukwe muhita muza muri Kenya twamaze nk'iminsi itatu mu Burundi muhita muza muri Kenya gutangira ubuzima muri Kenya gutangira ubuzima muri Kenya hari akazi yari yarabonye wenda yari asanzwe afite akazi yaracuraranga yes yari afite akazi ndaza muri Kenya turabana tumaze kubana you know kuna hari ingeso iyo utaziretse ukiri muri adolescence cyangwa muri fiancée zigukurikirana no mu rugo no mu rugo okay kubera ko umugabo wanjye twabanye wenda ataraba tayari zangeso yari afite akiri umusore yarazikomeje kandi njyewe wari uzi ko uje mu rugo wenda uje kumuruhura njyewe nari nzi yuko nje wenda ninza bizahita bishira kumwokipa noneho akaba agufite ariko siko byagiye kuba byarahindutse yacurarangaga he mu rusengero ye muri church agakora izo tabia n'ubundi acuranga mu rusengero ya kubera ko bwari ubuzima nyene we yakubwira ko ntabwo ari ingeso ariko ni ubuzima ndi kunyuramo imana ifashe tumaze kubakana rero twarabanye nk'umugabo n'umugore muri Kenya no twari turi ariko kubera comportement rero yari afise kandi akenshi yari ahakana yuko twubakanye
ntabwo yabwira abantu yuko ndo umugore wiwe ubwo yavuga bakuri kikese ndibuka ko yadetinze n'umuntu nagiye kubyara kuko naratwite baje gutwita haza corona ari giye kuza ndataka kuko nari nkiri muto sinari nzi ibintu bijyanye n'umwana uko bari bumurere ndambwira ngo reka ngende mu rugo abavyeyi bamfasha ariko kugenda kwanje umugabo wanjye asigara mu bindi bintu turubakanye nk'umugabo n'umugore adetinga n'umwana w'umurundi kazi ari Burundi so hagera igihe umugabo wanjye ajya avuga yuko nta mugore afite nkabyumva ndi Burundi nari mfita nda nkagira pressure nkabwira Imana ndagusaje umfashe then nimalize basi atakamani kujifungua mbona umwana kwera ko nari muzi namukiye ko muzi ko afite comportement zitari nziza ariko ngavuga ngo muri gwa rukundo nzamuba hafi muri wa mutima atabadilika so ndaba mu Burundi ndagerageza no mu Burundi ndakora business ariko mama arambira ngo mwite mwite ndibuka ko nagiye kubyara umugabo wanjye nakintu nakimwe akimfasha kwa ko arafite ibindi bintu arimo atanakibuka atanakinye anyishurira inzu nari nuyemo ariko nta kya nyene nk'umugore atwite ubona ko ntacyo ari kuma afite izindi minding amuhamagara akambwira ko ari busy ico giye hari muri corona ukibaza se umuntu ari busy gute ari muri corona batava no mu nzu ndibuka ko umuntu wanguriye imyenda yari umutipe w'umugenzi yari muri US ndambwira ngo yego umugabo arankunda kandi turi kumwe ako nta kintu ufite cyo kwambika umwana mbabarire nyohereza ifaranga kuri ibintu by'umwana umugabo wanjye aranyohereje amafaranga ariko make ndabwira ibi ntabwo byagura ibintu by'umwana umugabo wawe yes ariko yari akubwiye ko ari afite se so narabibona ko uko ari kubikora ni kunyikura then ni kunyikura nyene misimusumbuye mu nyuma ngiye kubyara nagize pressure kubera ukuntu nari mfite umubabaro nari numva nyine nsikamiwe ndavuga ngo mana none umugabo wanjye nagiye ko muzi ko afite ibintu bitari byiza nanjye wenda sinari perfect nari mfite ingeso zindi zitari nziza ariko ndinze njya kubyara umwana umugabo wanjye atarahinduka wenda urugo rwacu rutaraba rwiza ndibuka ngiye kubyara nahatswe kwica umwana wanjye byasira yes hageze ahantu waduhaye agatisho ndabwira umuganga basi untera urushinge ngo gupfa kubera ko n'uyu mwana ngiye kubyara ngiye kumubyarira mu Burundi papa wiwe ari muri Kenya na wenda ashobora no kutagira amahirwe yo kuzongera kubona umugabo wanjye ashobora no kumubwira ngo ngaruke akambwira ntabwo ngihari cyangwa ntabwo turi kumwe ndabwira Imana ngo uyu mwana se nimubyara nzamurera gute ntabyo nshoboye nakuze mfite igisebo waduhaye agatisho nakuze mfite igisebo abantu bazi yuko ntashoboka ntagira ikintu cyose Imana uremeye nsebe kandi nyuma maze kubyara ndabwira doctor byaranse ko mbyara neza barakubaga barambaga uratinye kubwira umuganga ati ngira igishinge mfite yes n'umwana yes narambiye doctor ndakwinginze uyu mwana ntabwo nubwo ngiye kumubyara ariko ntabwo nishimye mbabarire basi niba byashoboka maze kugira uburibwe bwinshi namaze umwanya ntarabyara ho kwiyumvira kubyara nkakomeza ntekereza ku mugabo nkakomeza ntekereza wenda ku mugabo nkumva ntabise biri kuza byo kubyara ndabwira umudokiteri amaze kunshyira muri salle d'operation ndambwira ngo mbabarira basi niyo umwana nanavuka mu mwica ahambwe atakisa pana wowe umukozi w'imana ntiwaturuka ndarira biranga kwanza ko banera urushinge ndarira numvaga nshaka gukoma induru at least nkoma induru numve yuko umutima wanjye uruhutse barandeka barambwira ngo kora ibyo ushaka ndakoma induru muri salle d'operation barandeka unyuma nza gutuza mbona kubyara daktari aranzanira umwana arambwira ngo surebe uko nubyaye umwana mwiza asa neza ndambwira adaka nge ibyo ntacyo bimbwiye kuko nako ndiyumvira se umugabo wanjye numvaga ibitekerezo byanjye ntabwo byari kubyara byari ku mugabo wanjye gusa nyuma maze kubyara ndataha mu rugo ndibuka narabwiye umugabo wanjye ko nagaruka arabyanga
ndambira wagakamutse yes ukimara kubyara amubwiye ko wabyaye eh narambiye ko nabyaye akubwira gute nabi wabo baraza kunsura ariko nyene nditara amezi atatu nk'umubyeyi kwanza kuko nariko ndakiri igikomere rero maze gukira neza ndambira ngo ndashaka kugaruka rero mu rugo arambira oya ntabwo wagaruka guma iyo dukora business but ari nzira umuntu yakubwira n'ikintu kabona ngo niterambere ry'umujyango rigiye kuba ariko we nabona yuko hari ibindi bintu byihishe ari gushaka kumisha ndamubwira ngomba kugaruka ndamwinginga ngomba aranyengera ndambwira rambere uskubali ni IBK uzizina mfite hano narasebye none se ningumi no barabona ko nankanye barabona ko umugabo yanyanze bashobora kuvuga wenda ninda ko atari yawe ko nahunze nkaza kubyaririna ndibuka ko nakoresheje imbaraga nyinshi kugira ngo usubireyo ndibuka ko kuza kwanjye naje mu modoka izingizi z'amakamyo zitwara imizigo ndambwira ngo uko naza kose n'umwana wanjye ariko ngomba kuza ngaruke mparanira urugo rwanjye icyo gihe ndonga umushoferi ari bunzane byaranze kunyoreza ifaranga ziri bunzane ndonga umushoferi ahangaye akise ufite umwana afite n'igikomere cya operasiyo sindakira ndambwira niba uri bunshire mu ipine ntacyo bitwaye ariko mbere yuko ngeze muri Kenya ndaza n'iyo kamyo ya remorke nkajyama bakamfasha ndagera muri Kenya n'umwana wanjye mwahagenze igihe kingana iki twagenze imisine twagenze imisine kuko harageze igihe ntangura ku bleed yes kubera ko sinari bwakire kubera kwicara kuva amaraso yes kwako ntari bwakire amezi atatu ntabwo burakire igikomere ntangura kuva amaraso uwo mushoferi barakansoringa isafari aho hantu twari turi hari mu ishyamba nta nubwo bari kubona ibitaro baramfasha baransohora hanze baramfasha nyine nk'abantu b'abagabo banyambura igitenge nari mfite niyo yabaye cotex sinzi uko bajya bayita mu kinyarwanda niyo yabaye cotex ubwo barakigize ikibindo baramfasha ndastruggling muri iyo safari ndavuga ati why ndi ko ndastruggling uru ni urukundo mfite kubera iki ntasubira mu rugo nkagenda nkicara ariko nkaguma numva umutima ubwira ngo genda uko biri kose bizagenda neza wowe ushaka kubaka urugo rwawe nari nshaka kubaka kubera ko nari mfite igikomere nagize numvaga ko nimbona urugo nzarufata neza maze kugaruka rero niko kugundwa yakwamba mewa ngo akona mwanamke mwingine ambaye wanadate ariko akambwira ko nta mugore afite ariko afise umwana afise umwana ubwo ukigaruka sorry ya nigaruka kandi ndi umubyeyi mfite igikomere n'umwana sinzi ukuntu nyine byashyitse wageze ino umaze kuhagera usanga yavuze ko nta mugore agira ahubwo yashatse undi mugore rero yari afite umuntu ari gutereta akamubwira yuko nta mugore afite ariko afite umwana akamubaza ko azemera kumurerera uyu mwana yes akambwira ngo mfite umwana uzemera kunderera uyu mwana mu nyuma kwa kuntu nyine abagore tugira esipuri zo gufata amatelefone y'abagabo fata umunsi umwe telefone y'umugabo wanjye niko kubona buri kimwe cyose maze kubona naricaye hasi naranatabutse ahantu banshonye n'ubu ngira shoke yabo ndicara hasi ndambwira rambe urabizi uburyo nakugwaniye urabizi uburyo nagukunze iwacu bakwanga njye narakubiswe njye naraye mu gasho bakuru banjye ni abasirikare njye naraboshwe imigozi n'umunsi njya kumuherekeza agenda muri Kenya arabizi barantahanye banshira mu gasho mvuye kumuherekeza agiye uribagiye amakuba nabonye kubera aho ariko uyu munsi uri kugenda ubwira abantu ko nta mugore ufise uri kugenda ubwira abantu ko nta n'umwana ari abo yabwira ko nta mugore ari abo yabwira ko nta n'umwana ababwira ko ari umusore rero bihereye ngaha rero niho kunawushuda wangu mukubwa venye ni uko nagiye mbona rero ibyo bintu nisanze nanjye natanguye kujya mu zindi ngeso zitari nziza
ico gihe ndibuka namenyanye n'umugabo kuri Facebook ubwo wabayeho ubwo buzima bw'umubabaro n'umutware wawe nko mu gihe kingana iki so kugira ngo uje utangure kujya mu izongeso twari tukurumva yari umwana wa mbere yari nk'imyaka 2 yari nk'imyaka 2 tubana kuko yari umwana wa mbere munyuma rero manje kubona umugabo ntanyita ubwo muri imyaka 2 muri kumwana muri Kenya nubundi yakomezaga ntakwiteho nta nubwingira nyita byari ibyo ngibyo nyene bwa rwo buzima twakomeje maze gusarwa akakugaburira yego akangaburira akishura inzu ariko ntabwo kugaburira umugore no kumishura inzu bihagije then arakeneye cyiva kuri wewe arakeneye iterambere hari ibindi byinshi mwakora so ibyo byose ntabyo nigeze mbona no kwicara mukaganira ntabwo byabaho ntabwo byari bihari nyuma rero maze kuba gutsikamirwa n'ubwo buzima bw'urugo nari kuri Facebook nyene menyana n'undi mugabo ari US ni mu mizima yari umugabo nyene ubona ko akuze turamenyana turaganira nisanga ntanguye kumubwira ibibazo byanjye mfite nk'umubyeyi kwanza natanguye kumwiganira nk'umubyeyi kubera ko nabona ko ari umupapa mukuru ndambwira jewe ndashaka umpanure urugo rwanjye rumeze uku umugabo wanjye ameze uku ngire gute ndabyitware mwo gute yari umurundi yari umurundi ndambwira ndabyitwa ndakunda umugabo wanjye ariko bimese gutya nagwe njye nagiye ngira ikibazo cyo gukunda ariko nkagenda mpura n'ibintu bimbabaza ngire gute ubwa mbere yari amanuye nk'umubyeyi nyine yarambwira gira uku ndibuka ko uwo museyisa ndungikira idolari ijana arambwira ngo genda wiyiteho n'umwana wawe rero uyu mugabo dukomeza tuganira mu gihe umugabo wanjye atari kunyitaho nkomeza kuganira n'uwo mugabo tubinshuti abo umuntu ari hafi y'umutima wanjye kurusha uko umugabo yanyitaho hageze igihe nisanga ntanguye kumukunda ntangura kumva nta na kimwe ntamubwira kubera ko ari uri kukwitaho kubera ko uri kunyitaho nanjye umugabo wanjye afite ibindi yitayeho ambere inshuti numva ko ndamukunda kandi arafite umugore n'abana bakuru ariko numva ndamukunda nyuma arambwira kisa ndashaka ko twakundana nzaza ndagushake ngukorere buri kimwe cyose ndabyemera kuko numvaga yuko naramaze umugabo wanjye yari yaramaze kumpindura maze kubyemera tuba inshuti akamfasha buri kimwe cyose hagira igihe rero numva yuko akagufasha buri kimwe cyose nka gute then kukuganiriza kunyohereza amafaranga kozaga n'amafaranga yes hagera n'igihe akambira ngo tora ifaranga wishure inzu nkabwira umugabo wanjye nabonye udufaranga dukeyi mu byo kuririmba nkamubesha ko nanjye urumva harageze igihe ndahinduka ntangura kugira amagambo y'ububeshi nkamubesha ngo nabonye ifaranga muri buno buryo ariko ari uyu mugabo azimpaye tukishura inzu tukagura ibintu mu nzu ibintu nyine bipfuye nabi ariko njyewe ubwo buzima narabukunze ndabunezererwa kubera ko nibwo buzima bwagiye buma amahoro bunyibagize ibikomere byose nari imaze kugira kuko yakubwiraga neza akaguha n'ayo mafaranga byose ikintu inshingano zose z'umugabo yarazinkorera by the time rero you know umuntu arashobora kukwitaho ariko nawe akakubwira ngo aro niho hagiye kuva ibintu bikomeye cyane byagiye kunkomeretsa mu nzira munyuma maze kumukunda igurugo rwanje ntibwagenda neza nyine urumva guhaguma ruri mu bibazo uwo mugabo amaze kunyitaho numvise ndamukunze umutima wo gukunda umugabo wanjye utangura gushira maze kumukunda agira igihe nawe ambwira ngo ko ngomba kumwitaho ambwira kisa uri kure nta bundi buryo wanyitaho ntabwo ndi buze muri Afurika ndashaka kuguhamagara per video kandi unyiyereke nk'umugore wanjye video call unyiyereke ndibuka umunsi wa mbere kuko yari umuntu nyine twe twaramaze kuba nk'umugore n'umugabo rero kugira turinde dushika kuri iyo stade yo kuvuga ngo rero dukoreshe ama pelvi video call nuko ganira rimaze kumwiyumvamwo numva ngo anytime nubwo yaza nzahita ndongorwa nubwo afite umugore nubwo afite abana I don't care nanjye umugabo wanjye afite abandi bantu bagendana kandi afite umugore n'abana niyumvishaga ko rero bwa bundi ahubwo njye nari narasamaye niba umugabo wanjye afite abandi bagore bamwitaho nanjye hari umugabo ari kunyitaho ndamwakisepta hagera rero yaho
ndibuka ifoto ya mbere namwoherereye arambye ngo ndakeneye kubona amabere yawe tangira amabere yanjye ni ukeneye ntanga ngo amabere yanjye nta gakiri umva naye namaze nyene kuba imbata y'icyaha nawe ngo amabere yanjye ntago afite agaciro kukuruta kubyunkorera ndabikora ndi fotora ndagenda mu cumba ndi fotora parti yo hejuru y'amabere sinashyizemo amaso ndamurungikira ariko nyiza kubikora n'umufite n'ubwoba ariko nyine urabizi uri mu bintu ubwoba buraza ariko bugahera ndamwohereza dukomeza uko tuganira akankora buri kimwe cyose akambwira ngo nkeneye kuguhamagara per video it's okay niko ready niko tayari ukakaguhamagara per video ndi mu rugo akambona ukiyambura akabona ubwambure bwa akambona kubera ko nari namaze gutsika nari namaze kumukunda nisanganye naramukunze iyo umuntu mukunda na abandi bakubwira wowe reka wo kabona ko wakomeza ndamukunda icyo yambwiraga gukora cyose naragikora wari ugisenga cyane kandi ndirimba bimwe biteye ubwoba aha niho nganza kuvuga ku kintu kijyanye n'abari n'abarami kuririmba then unaweza kuba uko na talent lakini unajipata hari ibintu byagutsikamiye tukibaza impamvu udatera imbere tukibaza impamvu iki kwe njye nararirimba kandi ni ukuri pe ukajya gusenga wataha ugatahira muri ibyo yes cyane kandi imitima y'abantu igafashwa cyane afana no gusenga wenda no mu gatondo ngira njye gusenga akambwira subizi ko muri weekend ariho tujya tubona umwanya yes akambwira ati sawa sheri akampamagara nkamwiyereka nkabona kujya mu itorero mu ikanisa nkaririmba kubera ko hageze igihe nta hamwe y'umugabo ngifite kandi nkumva ko ngomba kuba muri ubwo buzima n'uyu muntu nkumva ko aho nta yindi swing ihari nta yindi raha ihari niyo ngiyo yonyine maze kuba muri ubwo buzima narabubayemo tubana aho nk'umugabo n'umugore haragira igihe ashaka kujya muri afurika rero ageze kujya muri afurika niho umugabo wanjye yajya kumenya yuko mfite uwundi muntu yabimenye gute umugabo n'ubundi mbona ndamaze ukuntu yabimenye ntarigera mbwira ukuntu yabimenye you know iyo uri mu byawe n'umugore akaba mu byawe ntabwo uba ufite umwanya wo kujya gucekinga mugenzi wawe uba ufite umwanya wo kujya gucekinga ibyo njye ntabwo nitaho harageze igihe rero ntacyitaho iby'umugabo nawe bikamutungura akisa ko atakinyira ko atakimbaza iby'abagore ko atakimbaza iby'abakobwa ndabikubaze gute kandi nanjye mfite ibyanjye mfite ibinyoka ibyo bimpaye amahoro so mu nyuma rero narabaye muri ubwo buzima kandi n'ubuzima bubabaje n'uwo mugabo nyuma ye haje abandi ikintu kintangaje ni ukuntu ushaka gukora ibyo bintu ukajya mu rusengero ugahagarara kuri madabao uyu mudamu aririmba neza guys ntabwo turi banyise ikiganiro ataturirimbiye aririmba neza ku buryo aririmba urume ugasesura umeza wumvaga umeze uturi wihagaze kuri madabao wumvaga se hari igihe ndabyibuka nkumva ngize ubwoba nkabwira imana ese bizakunda ko nzabona ijuru nubwo nakihana ni ikintu na n'ubu mba numva ko mfite ubwoba nkavuga ngo mana umubiri wanjye hari ahantu uri hanze wundi muntu hanze imana ni inyembabazi niba ari ubuzima bwambabaje nubwo ndabwira imana kubera iki wemeye naririnze mu bukumi bwanjye icyo ni cyo kintu cyagiye kumbabaza ndabwira imana nime nakuze mfite iyo imaje y'uko ndi gusambanya ibintu byiza ariko ndirinda mu bukumi bwanjye ntabwo nigeze nkora ko nirumve kujya kunira ubusu haya mambo yatomeke niyo ndi kuririmba mba numva narihanye by'ukuri narajya ndashaka umukozi w'imana arasenge n'umugabo wanjye naramusabye imbabazi ariko na n'ubu mba numva ko mwili wangu kuna mahali unatembea ubusa bwanjye ubwambure bwanjye hari uwundi muntu abufite hanze wenda hari ukuba umusambanyi ariko njye ntabwo nari umusambanyi kuko ngo ni ibintu nakoze bituma ubwambure bwanjye bujya hanze iyo niyumvisha rero ko ubwambure wenda natuma mvuga ngo nari umusambanyi ariko ibyo bintu nakoze nabikoreshejwe n'uko urugo rwanjye rutari rumeze neza ndabwira imana ko ni numero usuhaya nuko wari utubwiye ngo nyuma y'uwo mugabo haje n'abandi nyuma y'uwo mugabo rero iyo ni
Let me tell you guys, wakati unafanya biashara uone kama haisongi, mm-hmm. unaacha. Mm-hmm. So rero byahindutse biba nka business. Mu gihe uri gukora business, kamvuge business. Yes. Ukabona nti biri kugenda neza uhita wongezamo yes. So rero nje nange harageze igihe mbona yuko ibi bintu ni sawa birarya bino buno buzima burarya buno kumbe hari abantu babaye muri buno buzima kandi nta kazi nari mfite naricaye muri uwo mugabo aranshugurikira everything n'umwana wanje buri kimwe n'umugabo wanje akajya agira agent de poche muhaye ariko ngamubesha muzindi nzira kugira ntamenye rero nagiye kuronka yandi ma blanche kandi njyewe n'ukuri nta network z'abantu bari simple oya nirongera abantu bari za US Australia nibo twagiye gatubeshanya ntangura rero kubikora as a business ntangura kubikora mbibyaza umusaruro warabashakaga uho online cyangwa barabishakira njyewe narajya kuri Facebook nkareba profile mbonye ko ari umuntu ari US gahita mwandikira message hi njye shuro twahita tuganira nanje ntangura kugira ya esprit yo kuvuga ngo nta mugabo ufite yewe niba ari ikintu kijya kimbabaza nico nkababwiye ati nta mugabo ufite ntabwo tubana n'umugabo ntangura nanje kujya mbihakana rero kugira ngo sasa ibyo ndimo gukora bi fouling ubwo se nta gihe bajyaga baguhamagara nka nijoro wenda muryamye n'umugabo iyo ibintu birimo byose umenya ubwenge uko ubikora hari igihe yabagiye nko mwikesha akaba ari uwo munsi rero ngotangwereka tureba cyangwa hari ukuntu umugabo wanjye atahatinze nahita rero nkwereka nkakwereka ati tureba nkawe nka sayine y'igice ntarataha saa tatu ugahita ubona ko nibyo nuko umva ugira ubwenge bwinshi bwo gukora ibyo bintu so rero I think ni kerekeya mwisho ubwo nibwo buzima naciyemo bwankomerekeje twari tugeze ahantu abandi bagabo baje yes, nabo so, mukabikora gutyo ya yeah, so ico kubera ko abo bandi ntabizera yarambwiye ndungikira ifoto y'ubwambure bwawe nkamurongikira ariko mu maso aho nk'abantu injije idolari 1000 idolari 500 ariko amafaranga na n'uyu munsi nubwo wambaza ntaki reka nkabwire ni umuvumo bino bintu birashoboka ko ari abakobwa bakibikora n'abagore but guys bino nta buzima burimo abagore bubatse ngo urabibona akisa bikoraga ari umudamu ari umudamu wubatse ariko nta mumaro byamaze nta mumaro byigeze bimarira uretse ko byanesheje agaciro bituma n'urugo rwanjye ataho tugera twama dushwana n'umugabo yaje kubimenya yaje kubimenya arakwicaza ntiyanyicaje kuko umugabo wanjye si umuntu avuga cyane yaje kubimenya munyuma amaze kubimenya arambwira namenye ibyo urimo ibiki n'ibiki kandi undura hari uwundi mutipe rero muri abo bantu uretse wa mugabo twagiye kuba inshuti cyane we tuvugana ko tuzanashakana turanabipanga nawe yari atsikamiwe n'urugo rwiwe muri US afite ibibazo by'umugore we ahura nanjye nifite ibibazo by'umugabo tuhita tuba inshuti n'uyu muntu uyu nguyu rero niwe muntu navuga ngo kugira ngo murekure umugore we yarabimenye yuko afite undi mukobwa bateretana umugore we agerageza ubwo byose ashaka umugabo wanjye amaze kumushaka ibintu byose bijya wazi uriya a ahita abimenya ko njye mfite umugabo nanjye mpita amenya yuko afite umugore turashwana icyo ni cyo gihe cya nyuma mperukira ibyo bintu narasebye ubwo ni nk'igihe kingana iki hashize igihe kingana iki igihe mperukanira n'uwo muntu I think ni kama mwaka moja tu ariko n'inyuma y'uwo mwaka hari ukuntu ntashotse mbireka yes hari ukuntu ntashotse mbireka kuko numva ko ntakena numva ko biragoye kugira ngo wongere kubaho nta faranga ufite mu mufuko umeshazoya ngo uwo mzuri kubaho ubuzima bwiza kumva rero ko ibyo bintu wabireka ngo ube mu buzima bw'ubukene byarangoye narabiretse ubwo bamaze kubafata n'uwo umugore amenye ko umenye ko afite umugore nawe amenye ko ufite umugabo waravuze tireka ibi bintu mbivemo ya nanze ngo reka mbivemo ndasaba imbabazi umugabo wanjye n'uriya mugabo ndamusaba imbabazi n'umugore turasabana imbabazi ubwo turaganira n'umugabo wanjye tugiye rero kubiheba ariko lo probleme nanjye umugabo wanjye
bado alikuwa tu kwa zile tabia zake. Mm. Yani sasa twese mu rugo na yani na ushobora guhindura uwundi. Mm. Ngize ngo nje mpinduke nkasanga umugabo nawe ntibiravamo. Mm. Nawe aracari kwa kunzi. Mm-hmm. Nje ntavuze Febrice zanje kwera ko nawe afite ubuhamya bwiwe. Mm. Eh so rero wasanga je ngiye guhinduka nawe ntarahinduka nawe yahinduka agasanga nange wenda nasubiye muri twatuna so kubireka si kitambo wanasanga nejo narabikoze so nshatse kuvuga iki ntabwo biba byoroshe kubireka aho ngaho ni processus ugenda ubireka gahoro gahoro so ariko narabiretse Mungu aliniokoa naragenda ndashaka umukozi w'Imana ndabwira umugabo wanje niko gukora kiriya kiganiro wabonye rero nakoze ariko kiriya na nyuma kiriya kiganiro byarongiye kuko naragize ubukene biranga ko nihangana bisaba ko nsubira muri twatuno kandi ariko ntiwasubira kuri babandi abandi rero abandi nabo bakagwereza amafaranga njyewe ngira inehema yo kuganira n'abantu kandi bakanyumva kandi narakwese kroka nkabikumvisha neza nta mugabo yaranyanze twaravanye kuko nanjye yanyihakana hariya nanjye nkabwa nakuntu umuntu yanyihakana nanjye nkomeze mwemere ari kwinjiza ibyashara bye kananjye ibyashara byanjye bikomeze so ariko nyuma nagiye kubireka niko gukora kiriya kiganiro shingira abantu ntahe ariko na nyuma yaho birangoramo gato ariko mu nyuma rero njya kubireka burundu tabwire imana ngo mpindura impamvu nari gutera imbere impamvu nari gukora ngo ibintu bigende nuko hari zindi imana ndi kuramya harutundi tumana harutundi tugirwa imana nashize mu buzima bwanjye nako nakagirwa imana nakandi kamana ningize mu buzima bwanjye niondolea so Mungu alikuja akaniondolea mbivamo uko ariko nako byoroshye nubu atari imana ingiri ubuntu wenda nakisanga nabisubiye ariko ndambira imana ngo umbabarire umfashe ntazongera gusubira muri buzima ubwo nyuma yaho se nyuma yakira kiganiro nabonye nubundi wari uri kwicuza uri kwihana no gushingira abantu nayo ubuzima bwarongiye burakugora bumaze kukugora uravuga uti why not ntasubirayo subirayo usubi noneho waje gufata umwanzuro gute wo kubivaho burundu kugira ngo mfate umwanzuro wo kubivaho nigeze kujyama ndota banyikiye mu nzu y'undi mugabo ndarota kandi jyewe inzozi zirankarira ngira inzozi ndarota ngira inzozi mbona banyikiye mu nzu y'undi mugabo byutse ndabibwira umugabo mbwe usiko narosko nuko Jewe umugabo wanjye nubwo ari umunyantege nke ariko ni wa muntu atabikugaragariza unamubonye nta bwo wanabimuha ni intore ni umugabo araho atuje atekanye ariko ubutunyanga nyene twiwega twinyene twindaye nyene ariko ari je nyene biba bishika sikumuvuga nabi ariko wenda hari n'abandi bagabo baba bafite utundi tunyanga twabo hari utunyanga twabo bafite so rero manze kubirota igihe kimwe imana irangendera ndahantu kuririmba naririmba nkabona ifaranga z'abandi nariye naririmba nkabona ba bagabo bose ni ukuri kwa mungu naririmba njyewe nigeze kuba ndirimba ntangura kuririmba ibintu bitajyanye I think uyu mugabo wo mu mizi ya nariye ayo mafaranga yari yigeze kuba ni imana nyene yandinze kuko yarankunda pe yarankunda akumva yuko yangira ubu yarashatse undi mugore abwira kabiri yambwiye ngo naragenda ashaka undi mugore kubera ko wanze so I think ko yoba yarigize nko kunkorera ko ntavyo nomenya ariko imana irandinze rero naraja kuririmba nafata microphone nkumva amenyo nashaka kuririmba nkumva ni sirkwi iri kwiramfata nashaka kuvuga nkumvume ngo nshaka kuvuga ya ntahe yanjye nkumvume ngo nobwira abantu vya bintu ndiko ndacamwo naragize ibi narasambanye kuri mutandawe bikini biki that's why imana yamanya yambwiye ngo ili moyo wako utulie si wakoreye biriya bintu kuri mutandao yes enda ushuhudie kwa mutandao na wakati nilitoa ushuhuda ndibuka umunsi wa mbere ntanga ushuhuda hari mu itorero mu gikorane cy'abajene mu itorero ry'abanyamurenge biramfata bamaye kuririmba biranga ko ndirimba
ntangura kubabwira iyo shuhuda umu mama pasteur mu Tanzania akazi yarari ngaho ahita arahaguruka yitwa Neema umugabo wari muri Australia aravuga ngo ibintu uvuze binkoze ku mutima nange mbirimwe umugabo wewe yicaye ararira nonge nje nabikoze ntisobanukiwe nyuma tubona abana bari kuza badushaka ngo nange ndabirimo ariko marambya ngo saho enda tu kwa mtandao enda useme umugabo yaranyanze twarashwanye ibyo bintu wagiye uravuga uransebeje urasebye ndambye ati nagusebeje mbere nyiterekana ubwambure bwanjye bushira hanze bushira hanze nani naragusebeje abo bantu ntabwo bigize baguhinduka nk'abandi tujya tubona ngaho reka rero nkubwire niba ari n'ikintu kijya kintera ubwoba ndagira ati none ego narabiretse uyu munsi ariko rero uko n'Imana ikunda abanyabyaha nkajya ndeba kuri mutandao nkabona umuntu bashize ngo ajya akora ubusambanyi bagapostinga ifoto ye ariko njyewe Imana yarantabaye abo bantu bose ni ukuri Imana ibaha umugisha nubwo twari mu byaha ariko mwambereye imfura Imana yaramfashije nagendagana n'abantu bari seriye kambwira ngo akita ntabwo nashyira ifoto yawe hanze mwambwira ngo nanjye umbabarire ko nanjye nahita ngagiraga screenshot uzibeshe nanjye nzahita ngasohora etwa kandi nzabye kandi nabwo nzabihaka mbese nabo barakohererezaga eh none se nje nakohereza naho utari kunyohereza yaranye so twari yari impanda guhe dona done give me givers sinzi ukuntu bavuga so yagombaga kuko nanje yes kuko nanje kugira kuko narashaka nanje kwinjoyinga you know harageze igihe nta hamu y'umugabo ufite mu rugo ntabwo nshaka kubonana n'umugabo ngiye n'umugabo narambwiye ati n'ukuripe ntabwo mbishaka yes harageze igihe numva ko n'umugabo ntakimushaka nigombera ibyo nyine bya online kuko nta mugabo ari buze turyamana ari mu mvuruge bya online kandi uka okay reka tuvuge bitamufura ukaryoherwa nge ni nkumva ko mbaye satisfied umugabo yananza nkumva ah bure when you bure hove your matope bashitane ni mubi kandi ga nkumva ko rero ubu nkabona ko ndenze umugabo wanjye hageze igihe mbona ko ndamurenze ho no fiti faranga uburyohe ndaburonka hariya hanze hari abagabo hano hanze bafite ubusambanyi ngira baburemanye ku buryo no kuri ya page video musambana ukaryoherwa kandi ukumva yuko umutima wawe ubaye satisfied ugasanga ubaye muri ubwo buzima nta nabandi bagabo nta nabandi basore wakwifuza ngiye gaharageze igihe nkagenda mu telefone wagiye ndumva ngushaka yes kandi narangiza nkaja kuririmba kandi bakampesha umugisha naja kuririmba aho rero no hantu njya ngirira ubwoba bwonyine nkabwira ngo niba Imana izambabarira ntabyo nzi Imana izambabarira kuko narabikora narangiza kubikora nkagenda nkaririmba nkagenda ngafata microphone ngafasha imitima y'abantu benshi ariko njye ubwanjye ntabwo ndi gufashwa ahubwo twatinda no mu materaniro kuko abantu bahari urazi imyanya yabo twatinda no mu materaniro nkavuga ati uyu munsi ntahakare mfite rendez-vous saa munani nkatahakare nkava mu rusengero ngatahakare nkagenda numvaga ko binjyohejya ni ukuri pe byaranjyohe kandi n'abantu bari kunkurikirana babikora barabizi abari ubuzima buryoshe amafaranga utavunikiye kandi umuntu uha neza akubwira ngo nyohereza neza nta bibazo nawe niyo umubwiye ati nyohereza utwo dufaranga akohereza nta kibazo nta ngorane nta n'ubujye umusaba wenyine ujibona kurungiki njyari nigenda namwe nkamubwiye ati wenda hakiye nk'imiri nkanamwohereza nk'agafoto agafoto konyine katangira ati ah uyu munsi pe urantunguye nkahita mbara ndungikiye nk'idolari 200,000 ariko ayo yose wufu hakuna faida 200,000 by'idolari njye ndi umugore watunze ifaranga hano muri Kenya n'umugabo wanjye arabizi ndi umumama yagize amafaranga ariko amafaranga nagize ni ubusambanyi tu kuko byose ni ubusambanyi ndi umuntu yatunze amafaranga ndi umuntu nambaye uko nshaka ndi umuntu nasuzuguye umugabo uko nshaka kubera ko nabitewe nawe ariko njyewe nza kumudomina ndamurusha ubwenge we yarabinkoreye birambabaza ariko nanjye ni kamzidi so njyewe ibyanjye byarapikinze kuri ko tabia zake usiko nabaye speechless ibi bintu biteye ubwoba guys ni ukuri
So jewe naramurenze you know ari je umuntu agukorera ikintu akagira ngo yagushoboye akavuga ngo umugore wanje ntamushoboye ariko nanjye nahise niga strategy zo kumurenga ndamurenga ndamufunika utangira kumusuzugura kora ko wabonye abandi bamurenze yes kora ko nawe yaransuzuguye yigeze kunsuzugura yigeze gutuma ndira nkabwira ngo sheri wamba bari ukabireka ntiyanyumva nanjye mbona ubundi rero ashobora kuma wa munezero so ndabikora ndamusuzwe ninzo twari tubagambwa gashambira twaba muri betsita ndambiye ati twimuke twimuke niko na pesa turimuka tuja mu nzu nyine ariko ivyo byose hari nibintu dufise mu nzu ejo bundi no twako turagana ndambiye ati uziko ikina kiriya na kiriya na kiriya cyavuye muri amara y'ubusambanye icyo tugomba gukora ni giki wacha tu izi vitu tuondoe tuambie Mungu hata kama tutabaki kuko okay sugusuzugura umugabo wanje wenda kora ko nje harukuntu mba nimere iyo mfite faranga mba numva nkene nubwo zari z'ubusambanye ariko nazisabikana n'umugabo wanje kula we wijya nubwo utazyo zavuye we wirya tubeho neza nkagenda nkavuga ngo niba ari giteleviziyo kinini yatujya tugura giteleviziyo kinini yatugashira mu ejo bundi ndicara nkumva ko umugisha turimo ntabwo ari uwacu yego ndabwira umugabo wanje so niba tugomba guhinduka izi vitu haijalisha hata kama tukibaki na carpet peke yake ariko 1 2 3 ukuyemo biri ya waguze na biri ariko kino urebesha nawe subizi nakira nawe nukizi eh na bira ntubizi eh so ntagari byacu why tubisavuye mu byaha that's why nta mugisha tuzigera tubona kubera turimo twicaye ego tukuvuga aho hanze hariho abafisi ibintu bakuye mu busuma mu biti ariko twebwe nk'abakozi b'Imana dusiki tugera nubwo twagendeye muri izo ngeso ariko hari gihe Imana itugirira uboneka twibutse muri abanjye nzabagirira neza nzabageza aha nzabageza ariko kareba izangezayo na bya bintu nakura mu busambanye izangezayo na za ntebe izangezayo na ya televiziyo rero nuko nubwo buzima bwanje naciyemo bukomeye bwatikamye urugo for 5 years dukwije imyaka 5 ejo bundi n'umugabo wanjye twubakanye ako nyuma yo kubireka ubu ngubu bimeze neza so bimeze neza turashima Imana ariko kubera ko nyine hari utuntu bado hatujyakiriye akiriya hari ukuntu nyine bitaba bimeze neza cyane ariko ndashima Imana aho bigeze ndashima Imana kuko aho hanze abantu baravuze umuryango uramenya yuko nje byanze ko tubana na Ramberi abi wacu barabimenya sitwakubwiye abi wabona sitwakubwiye uriya mukobwa agiye gushaka nindaya uriya mukobwa agiye gushaka nuko nuko igoze ati kariya gakeno agiye gushaka niyo mpavu wagiye muri tabia mbaya kora kwashatswe n'umuhungu kenye bitumuje so ibintu byinshi bikomere byinshi ariko ndashima Imana nibyo nakubwiye ndashimiye abantu bose twagendanye ndabashimire jewe Mungu amenibadilisha hata kuna wenye sahi bado wanaendelea kunitafuta kwera ko badi yuko wenda umutima wake sororoshe gufata biciye mu mahera baka kuma bangerageza so guys mimi nimeshaondokea iyo mambo kandi ndabivugira kandi ndabashimiye yuko uyu munsi ejo nubwo mwasohora ifoto zanjye ndi gusa ntacyo byanwaje kubera ko naramaze kubohoka kandi n'ubu ndabohota ariko ndabashimiye ko batansebeje babaye imfura twabaye imfura mu byaha twari turimo ariko ntabwo tugomba kuba imbata y'ibyaha ngo gira ikintu ubwira abantu bakiri muri ibyo bintu icyo nubwira abantu bakiri muri ibyo bintu novuga yuko n'ubuzima buryoshe ariko inyuma y'ubwo buzima nta mugisha ubirimo kubera ko uraronka amafaranga uraronka ibyo bintu se n'ijambo ry'Imana ravuga ngo ni iki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana n'inzara no gutsikamirwa n'ubukene n'ibiki ibintu biri gutuma bidutandukanya n'urukundo rw'Imana ni ibi bintu nyine turimo kumva ko nta gahuzo keza ufite bigatumuja kuri WhatsApp bigatuma uja online gushaka ubuzima urashaka ubuzima butari ubwawe urashaka kuba muri nayise fake life nama mivuga nge nabaye muri fake life nga faking ubuzima uko abantu banzi siko mbaye ari ibindi njewe njya nkora hariya mu cumba abantu batazi ariko ico nababwira nuko
wacene hizo vitu ibyo bintu mubireke n'ukuri njewe ntabwo naje hano kuri televiziyo kwiyemera ntabwo naje hano kuvuga ngo ibintu ngo ndi kwiyanika cyangwa kubihimba imana yangiriye neze kankora muri ubwo buzima birashoboka kuno uwo muntu yabimukuramo kandi inyuma y'ibyo bintu byose inyuma uricara ukavuga ngo se byagenze gute kugira ngo nisange muri ubwo buzima njye urumva kubibamwe byatumye urugo rwanjye mu myaka 5 iyi myaka 5 maranye n'umugabo ntabwo navuga ko nabaye mu rugo nta rugo nigeze ngira kubera ko nabaye indaya hanze umugabo wanjye abindaya hanze waca ntumiye ivo so tuba mu bintu by'amanyanga but I thank God for today ndizera yuko urugo rwanjye rugiye kumera neza kubera ko byakahise byarahise nawe niba hari ibyo urimo nk'ibi nanyuzemo ubireke ntabwo ndi umugore mubi ndakana keza ku mutima mwiza ariko kari karatsikamiwe n'ubusambanyi bwa ma social media ndabizi ko ushobora kuba uri kurabikora na n'ubu tuvugana ugasanga uri kunde uri kubikora ariko umbabari ukabireka uzabona amahoro biriya bintu bibuza amahoro uzabona amahoro kandi Imana izakugirira neza amen aki reka tugushimire reka rero ngusa nge ndagira ndaza kuganira hirwa ari gusaba indirimbo hari turayimuhaye indirimbo ariko harakaba nange kwa nshaka ngo nshaka gusaba tuzaganire uri kumwe n'umutware wawe yego none mutubwire nyuma y'ibyo ngibyo mugire inama ingo kubera ko anumvishe ahanini byaturutse ubwo buzima bwaturutse ku rugo rutari rumeze neza zikagutera kwiheba no gutekereza kabandi n'ubundi bajya bavuga ko abagore ari inzabya zoroshye zoroshye ariko ntawe dushishikarije kuba yabona urugo bigenze gutyo ngo abe yajya mu ngeso ntoya nta gake ikintu gitume dutanga kino kiganiro ahubwo tugitanze kugira ngo abantu bari muri ibyo bintu bagire imbaraga zo kuba babivamo kuko nta cyiza cyabyo akisanga uyu hano yababwiye ati ayo mafaranga arayabonaga ariko ntagira ikintu amara ahubwo bimukuriza agasuzuguro ko kutubaha umugabo wenda yari kuba yanamwubaha akamwubahira mu izo ngeso akerera imbuto umugabo we akaba yava muri bya bindi yamubonagaho akaba yamubwira neza nako nyine umwanzi ajya tuyobya rimwe na rimwe so rero turimo turagana ku musozi rwasabye indirimbo reka uze ni umuririmbyi ukomeye cyane kandi abantu nimuhejwe kumusapotinga guys aririmba gospel gospel ku bavuga gospel na gospel byose ni kimwe zokora no gimba afite YouTube channel ariko yitwa Akisa Nema kuri YouTube afite YouTube channel ejo nari ndi kuyireba ifite 300,000 n'utundi tuntu turengaho subscribers mugende mukore subscribe noneho munaze disi mu muteri inkunga abe yakora indirimbo ze mu buryo bwa audio n'amashusho afite indirimbo hari ebyiri zikoze n'utundi tunagenda ashyiraho mu supporting mu muhereze ingufu muze mumukunde niyo mpamvu yaje hano guys nta comment nshaka ziri negative aha hantu kwa Hirwa ndi Clarisse murabizi turi positive gusa na nuzi umuntu nk'uyu uba wirekuye gutya abakeneye urukundo rwanyu mumukunde mumwereke urukundo mwamishe n'umuntu ugira urukundo rwinshi mumukunde mumwereke urukundo guys ndabibasabye pe mumuhereze comment zitamutura hasi mumuhereze comment zitamusubiza inyuma ahubwo zimuha kujya imbere sibyo ntago ari ukwiyanika hari abantu benshi babayeho mw'ubwo buzima ariko ndabinginze comment ziza zimuhereza imbaraga kandi mumusupporting ubu buhamya bwiwe bugere kure ivuga butumwa rye rigere kure mu buryo bwo kuririmba muramukoze akisa ngo tugana ku musozo hitamo akaririmbo ugiye kuturirindira hari indirimbo nkunda sindi niyako hariyo mu rwanda ariko iravuga ngo iyakoze biriya inzokora n'ibindi ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane imana nkuye muri ibyo bintu yankuye muri uko gutsikamirwa ndayiringe yuko
ishobora gukora nibirenge Yakoze biriya izakora nibindi ibyo yakoze nibyo tari bikomeye cyane humura witinya turi kumwe nacu zoba turi kumwe humura witinya turi kumwe nacu zoba turi kumwe humura witinya turi kumwe ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane yakoze biriya yankuye mu busambanyi izakora n'ibindi yahinduye ubuzima bwanjye izahindura n'ubwawe ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane atisahumura izakora n'ibindi ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane ibyo yakoze ni yakoze biriya izakora n'ibindi ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane amen yakoze biriya izakora n'ibindi ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane humura witinya turi kumwe humura witinya turi kumwe yo amen father in the name of Jesus thank you for this interview I come before you Lord ndabizi ko nagucumiyeho ndabizi ko ntabaye ubutimazi mu maso yawe ariko ndaje kugira ngo imbere y'ubwoko bwawe imbere y'abera bawe hari ibyo nakoze washoboye guhisha hari n'ibyahagaragaye mu maso y'abantu ariko mwami ndabizi ko nihanye ndabizi ko nabiretse ariko warambwiye ngo uzagenda ubivuge hari abantu benshi bari gutsikamirwa n'ibyaha hari ingo nyinshi ziri gusambuka kubera mwami kutitahura none mana ndagushimiye ku bwa kino kiganiro ntago naje kugira ngo mwami isambure imitima y'abantu ariko naje kugira ngo nubake bamwe bagikora nk'ibyo nakoze mwami ndagushima ko wandinze simfire mu byaha ndagushima ko wandize najyaga njya kuririmba mbivuyemo ukanzigamira kuri madabawu yawe ahera hawe warakoze kutandimbuye warakoze ko wangiriye neza ukankura muri ibyo byaha umutima wanjye uragushimiye ndasenze kugira ngo niba hari uriya mumama uriya mukobwa kiri muri ibyo bintu nawe ngo umurokore nawe ngo umugirire neza mwami kino kiganiro tuzabona inaheza abantu benshi batubwira ko babohotse batubwira ko bahindutse ndagushimiye ku bwa famiye ya Clarisse na Higwa ubagirire neza mwami kuko mwami wabazanye mu gihe nk'iki kugira ngo bashobore kuba umuco babohora imitima y'abantu benshi wakoze ko banye natwe utugirire neza mwami ndakwemereye ko nazongera nk'uko nabikubwiye ndifuza kugukorera visi inyota yo kugukorera visi inyota yo kuvuga kirisito visi inyota yo kuvuga aho wankuye visi inyota yo kubwira isi uwo uri we kuko mu buto bwanjye mu myaka yanjye nakubonye
none mwami nyugururira inzira nyugururira mwami kugira ngo mbashe kubwira isi uwuriwe mbashe kubwira benshi batarakumenya uwuriwe mwami urakoze mwami ukomeze ubana natwe utugirire neza nabari inyuma mwami ndetse nabandi bazaza gutanga ubuhamya hano hano reka ngo TV mwami yagutke igere kure mwami geraho isi ishobora kuyihamagara kubwo imitima y'abantu benshi bagiye bakora ndagushimiye umuririmbyi yaravuze ngo ndabihamya kuri mana ibyo ukora byose mana birabyemeza ndabyatura kuri mana ibyo ukora byose mwami birabyemeza in Jesus name we pray amen amen murakoze cyane thank you Andy Clarice bye ciao ciao amen thank you amen amen I don't believe my arms. So do we come on now?